ebyiri. Iya mbere ishobora kukugeraho ukigenda kandi ugihagaze. Iya kabiri nayo ikakugeraho igihe ugiye ahacecekerwa, igihe utazi ushobora kubona Imana yawe ikugendereye, ubuzima bwawe bugasoza utujuje inshingano wahawe n'Imana. Mugenzi wanjye, muri ubu buzima umuntu agira imperuka ebyiri. Iya mbere ishobora kukugeraho ukigenda kandi ugihagaze. Iya kabiri nayo ikakugeraho igihe ugiye ahacecekerwa, igihe utazi ushobora kubona Imana yawe ikugendereye, ubuzima bwawe bugasoza utujuje inshingano wahawe n'Imana. Ngaho umwete wisuzume, Yesu akuramburiye amaboko, musanga uyu munsi wihana ibyaha, uzabona ubugingo bw'iteka. Ngaho gira umwete wisuzume, Yesu akuramburiye amaboko, musanga uyu munsi wihana ibyaha, uzabona ubugingo bw'iteka. Hariho indi mperuka iteye ubwoba igihe Yesu azaba agarutse, abatiteguye bazamuhunga, abandi bazamusanganira. Mbega agahinda ko kuzamuhunga, waramukoreye imyaka myinshi, hanyuma ukazabwirwa aya magambo akomeye kandi avuga ati: nimumve imbere mwe mwabivume mwe, ntabwo nigeze no kubamenya. Hariho indi mperuka iteye ubwoba igihe Yesu azaba agarutse, abatiteguye bazamuhunga, abandi bazamusanganira. Mbega agahinda ko kuzamuhunga, waramukoreye imyaka myinshi, hanyuma ukazabwirwa aya magambo akomeye kandi avuga ati: nimumve imbere mwe mwabivume mwe, ntabwo nigeze no kubamenya. Ngaho gira umwete wisuzume, Yesu akuramburiye amaboko, musanga uyu munsi wihana ibyaha, uzabona ubugingo bw'iteka. Ngaho gira umwete wisuzume, Yesu akuramburiye amaboko, musanga uyu munsi wihana ibyaha, uzabona ubugingo bw'iteka. Mugenzi wanjye, umva nkubwire, ubu turi mu igororamico, marayika ushyiraho ikimenyetso, ari hafi kubumba igitabo, kandi uwavuyeho ntasubira inyuma ngo amugaruke ubwa kabiri. Ngaho gira umwete maze wisuzume, izina ryawe atarirengaho, kuko hariho abazashaka kwihana ariko igihe cyararangiye. Mugenzi wanjye, umva nkubwire, ubu turi mu igororamico, marayika ushyiraho ikimenyetso, ari hafi kubumba igitabo, kandi uwavuyeho ntasubira inyuma ngo amugaruke ubwa kabiri. Ngaho gira umwete maze wisuzume, izina ryawe atarirengaho, kuko hariho abazashaka kwihana ariko igihe cyararangiye. Ngaho gira umwete wisuzume, Yesu akuramburiye amaboko, musanga uyu munsi wihana ibyaha, uzabona ubugingo bw'iteka. Ngaho gira umwete wisuzume, Yesu akuramburiye amaboko, musanga uyu munsi wihana ibyaha, uzabona ubugingo bw'iteka.